turasuhuje mu mwese abakunzi b'Inyarwanda TV nkuko bamaze kubimenyera tumaze igihe dusura bimwe mu byamamare bya sinema nyarwanda kuri uyu munsi wo twasuye tugiye kuganira ku rugendo rwe muri sinema ibyo yagezeho ibyo yakoze ndetse n'ibindi turagusuhuje cyane mama nika makuru turaho neza karibu ku nyarwanda.com murakoze cyane murakomeye turaho aha tubasanze niho mu rugo cyangwa na aha niho mu rugo muradufasha mutangire mutwibwira amazina yanyu asanzwe bamwe babamenyereye ku mazina mukoresha muri filime ariko ushobora gusanga hari n'abataza amazina yanyu asanzwe y'ukuri ni benshi batayazi nitwa Mukakamanzi Beata ndubatse mfite abana batandatu n'abuzukuru bane ndubatse mfite umugabo tubyaranye gatandatu tukaba dufitanye n'abuzukuru bane birumvikana ko ari umugabo umwe nabo bana nyine nabo buzukuru hanyuma mukora iki mu buzima busanzwe mukora akahe kazi akazi nkora rwose niyeguriye n'umutima wanjye no gukina filime nta kindi mukora mu buzima busanzwe utari gukina filime ubu nicyo nkora usibye iyo ntagiye gukina nyuzamo nkajya guhinga nyuzamo nkaboha by'abakecuru nuko urumva kuko ari ibintu byinshi musengera muri hedini ndo mu katolike n'abana oya bamwe basengera mu barokore nuko buri muntu agira uburenganzira bwo gukata inzira ashaka ruvuze ko akazi wiyeguriye n'umutima wawe wose ari ako gukina filime ubundi wamenye gute kufite impano yo gukina filime mu by'ukuri ntabwo nigeze menya ko ufite impano ahubwo bagenzi banjye nibo babashe kumbwira bati nyamara ufite impano ariko hari umuntu umwe ubimbwiye duhuye yabuze umukinnyi ya ngo yabuze rwose na telefone yayikuyeho nuko arambwira ati wamfasha nuko ndagenda ndabikora arambwira ati uziko ufite impano atuzi kucyaho ku muntu kamureba agahungabana nuko ubwo ngubwo rero mba ninjiye gutyo nuko byatangiye ugeze uyu munsi ubu waba wibuka nka filimu umaze gukinamo mwana wa ni nyinshi ni nyinshi wenda ashobora kugerageza nkibuka nk'umunani ariko ni nyinshi n'umunani bizaba zirenze mama nkuko wabivuze urubatse kandi ukina muri filime nyinshi ujya ubasha kubona umwanya wo kwita ku rugo ukanajya no gukina filime ibyo ni ibintu nshoboye kwita ku rugo ndabyuka mu gitondo nkakora imirimo y'urugo nkashyira ibintu ku murongo n'ubu musanze hari ibintu nashyiraga ku murongo nuko ubwo nk'ejo nzajya gukina buri kimwe cyose nkishyize ku murongo bugacya mu gitondo nkagira utuntu tundi nkora gato nkakaraba nkagenda nkajya gukina ntago bingora no gusoma mbishakira umwanya nk'amasaha abiri cyangwa isaha imwe n'igice nuko umuntu ufatiraho icyitegererezo mu buzima bwawe yaba arinde nimba hari mu bakinnyi ba sinema cyangwa se mu buzima busanzwe ewe biragoye kuba akenshi njye nkunda kuvuga ibyanjye icyitegererezo njye akenshi mbanje kwitegereza cyangwa kwiha icyizere kuri jyewe kuko abamama benshi bafite imyaka nk'iyanjye usanga bafite bumva barambiwe bakumva nta bintu byinshi bashaka bibavuna mbese bakumva nta bintu byo gusoma bagira ariko njyewe ndagerageza nkasoma nkagerageza nkaza gufata umwanya wo kuruhuka hanyuma nabyuka nkasoma gutyo akagenda gake gake kancengeramo ariko abamama benshi usanga b'imyaka yanjye akenshi baritinya abenshi akumva afite ubunebwe bwo kuba yasoma akumva mbese ibintu nk'ibyo rero abantu bakina filime bafite imyaka nk'iyanjye wenda navuga umwe cyangwa babiri n'abandi ndabaruta
uvuze ko ukunda gusoma ni ibitabo usoma cyangwa ni ibitangazamakuru ka wajya nko kunyarwanda.com ukasoma ibyanditsweho cyangwa n'ukundi gusoma ushatse kuvuga nk'ibinyamakuru cyangwa ibitabo rero nkunda gusoma cyane ariko kenshi biba biri muri telefone yanjye naho ndi muri taxi ngenda soma ngenda soma nibitabo na bible byose ndasoma ariko nkunda gukurikira makuru y'utuntu twasohotse umustari runaka wakoze ikiniki ese umuntu wahungabanyije umugore we cyangwa umugabo we byose ndabisoma nyine byose bikagenda bimpinyigisho yuko n'umuntu yakwitwara muri nosi mu muryango wanyu hari undi muntu waba wara ufite impano nk'iyawe yo gukina filme cyangwa se ibindi bintu bijyanye n'ubuhanzi umwisenge neza wanjye arazikina na n'umwana mbere nyina wabo watubwira uko bitwa mu Rwanda rwa sinema nyarwanda umwe yitwa Vanessa undi yitwa Kevin amazina bazwiho muri filime bakinnye wenda cyangwa se icyo bakinnye bakamenyekana cyane hari filime yanyuraga kuri Royal TV y'abanyeshuri ntago nibuka neza izina bamwitaga mu mukino yitwa Vanessa ariko sinzi izina bamwitiriraga bakinnyeho na Kevin bakinnye ariko uwo Kevin we cyangwa uwo mwana mbere nyirasenge Vanessa iyo baroye uramureba ukavuga uti uyu mu actrice nakura biza namara kwigira haruguru ni bato bafite imyaka 20-19 ariko iyo baroye wibaza niho bakinaga ukibaza uti aba bana bizaba bimeze neza nibakura iyo ubibonye ukabona ko abo bana bato bo mu muryango wawe bafite iyo mpano nawe uyifite wumva ubyakiriye gute mu by'ukuri biranshimisha ntabwo icyambere ari ukuvuga ngo nshimishwe nuko berekeye umwuga wanjye ahubwo nshimishwa nuko ubona babirimo neza babizi ikindi wenda umuntu yaba atazi uyu munsi ejo akamenya ariko ubona babikunze ni ikintu ubona bakunze kandi niyo umuhamagaye uti ngwino ujye gukina icyo yakoraga umwana wawe umwe muri ba bana bawe batandatu yifuje kujya mu mwuga wa sinema nyarwanda wabimwemerera umwe yaratangiye ahubwo umwe yaratangiye uze ngo n'abandi bose bashatse kushiriramo nta kibazo rwose ahubwo nibaze nibaze numva nta kibazo mfite nasanze nta kibi kirimo kereka ngira ngo hari nyirubwite ariwe witwaye nabi ariko umwuga wo ni byiza rwose ese ubusanzwe abana bawe cyangwa se umugabo babyakira gute iyo babonye uri gukina filime ariko ushobora gukina role nziza ariko ushobora gukina itari nziza ubona babyakira gute rero mu by'ukuri abana n'umufasha wanjye nta kibazo babifiteho kubera ko babona ibyo nkina ari ibintu bya kibyeyi mba nambaye kibyeyi mba nambaye nibyo nkina kenshi ni ibintu ubona by'inama by'abantu by'umuntu mukuru nta kibazo babigiraho kandi bamaze kubona ko ari akazi ndimo atari ukujya gukina ngo ni ugusetsa abantu hoya kubasa gihobe ntago ari byo mba ndimo rwose ndi ku nyungu z'urugo ku nyungu z'umuryango turebye gato kuri Nick no kuri Giramata muri filime ya Giramata ukunda gukina uri nka mama wa Giramata cyangwa se mama wa Nick akenshi muri izo filime ebyiri muri Gica no muri Giramata Nick na Giramata nyine uranyihangana nkoresha ayo mazina barakundana bakanabana utekereza ko gukinana cyane kwa bariya bara kudashobora kuzavamo n'ubundi urukundo mu by'ukuri urukundo ni rwiza kandi ni cy'Imana idushakaho icyaba kirenze urukundo rw'umuryango
ntacyo mbona kuko ntago bagira urukundo runabana cyane cyane ko nike arubatse ntago yasenya rero ngo ashaka ndabizi neza n'umwana tumaranye gihe n'umwana tuganira ntabwo yasenya urwo yari yubatse ngo agende yubakane nuriya mpamya ko yaba atari n'umuco w'abanyarwanda erega umwana wanjye erega kubaka ntago ari uguhora ntago ari uguhindura nk'uko uhindura umwenda ntago ari uguhindura nk'uko uhindura urukweto ni ikintu kitoroshye erega jya unamenya ko indezo irahenze indezo irahenze ibaza uriya mwatsi indezo uriya akamwaka indezo nike wanjye yaba ataye agaciro kandi mpamya ko nubwo tunakinana ndi umubyeyi we muri filime ariko niyumvamo ko ndi umubyeyi we turaganira bari abana bose turaganira nikuze turaganira manana mama Benidiane usanga tuvuga tuti tugerageze kubaka igikorwa turimo cyo gukina filime twubake sinema nyarwanda ariko tuniyubake tuniyubashye ibyo byose rero mu kwiyubaha bifatiye hamwe muri kwa kudahindura urushako kwa kudatandukana uko twiboneye ugeze kutubwira ko hari umwe mu bana bawe wanatangiye kwinjira mu ruhando rwa sinema nyarwanda nuwuhe nuwitwa Brice hari filime yabakinamo nimba ihari yaba yitwa gute ntabwo irasohoka ni ahandi yagaragaye ni ira publicité ya Bika hahandi ngurisha inka niba ubyibuka wararebaga televiziyo hahandi ngurisha inka kugira ngo umwana wanjye ajye kwiga urumva ko nayigurishije ngize imibare mike yego ariko naharaniraga ko umwana wanjye ajya mbere uyu mwuga wa sinema nyarwanda haraho wabumaze kukugeza hari nk'ibyo umaze kugeraho uvuga ngo ibi niho mbikesha rwose ikintu cya mbere mvuga ungejejeho guhura n'abantu ubu mfite inshuti zitabarika kandi koko zitari zo mu muhanda ugereranyije uko sinema nyarwanda yari imeze mbere ukiyinjiramo nuko imeze ubu ngubu kuri uyu munsi cyangwa se ukubona ishobora kuzaba imeze mu minsi iri imbere ubona hari itandukanirizo ririmo ngiye ku bwanjye uko mbibona bimaze gufata intera ahubwo nashishikariza nk'abakiri bato ariko n'abakuze kuko gukina filime nshobora no kwikina ngendera ku nkoni nitira ndi umukecuru utitira maze gusaza cyane nayikina gusa nshishikariza abantu kudacika intege ahubwo abantu tugakora tukarushaho gukora ibyo twakoraga kuko nta nubwo izazamuka atari twebwe tuyizamuye nitukomeza gukora bizajya mbere sinema yacu izazamuka itere imbere igaragare isi yose yibone sinema nyarwanda ubona sinema umwuga wa sinema gusa watunga umuntu akaba hari we wonyine umutunze wamutunga uti ndaguha urugero icyatuma ugutunga wakoze ugomba kuba nyamutegera kazaza ejo ugomba gukora wahembwa nturye ngo umare ugomba kubika ejo bakongera baguhemba ukabika ugahita ushora mu bucuruzi ugahita ushora mu kindi gikorwa kindi cyabyara inyungu na aho urumva ko hakubera esikariye wazamuka ukagera ku gikorwa kindi